Turishimye cyane kuba dutsinze Rayon Sport ngira ngo yari match nziza ku mpande zombi na Rayon Sport na mubyukuri nayishimira uburyo yitwaye ngira ngo twatanze spectacle kubaje kuri match urumva twatsindaga yishyura dutsinda yishyura ngira ngo rero ubwabyo bwerekana ko ekipe yari ikomeye kandi gusa kuri twebwe nakarusho turishimye kuba dutsinze Rayon Sport ndetse no ku bitego bine kuri bibiri ngira ngo nibyishimo ni ekipe iri imbere yacu ni ekipe twifuza gutsinda kugira natwe mu gikuri dukomeze muri urwo rugamba rwo kwegera ku ma ekipe ari imbere yacu ngira ngo rero twabyishimira kandi koko barabikoze ngira ngo ntago bambwiye ko ari anniversaire bari bume ariko ntibabihuriranye nanone ngira ngo yabaye ejo ubwo n'uyu munsi byakomeza ani mu gice cy'amere cyangwa itsinda wishyurwa gice cy'akabiri ugendanye na Plasoma wakoze wabwiye abahungu waje ushaka gukina gute na Rayon Sport no Rayon Sport byagaragara ko Hesbon yakinaga afite karita y'umuhondo urumva ko icyo gihe ntabwo yitangaga ijana ku ijana bigatuma rero tubamenase hagati urumva harimo Mbirizi harimo Ruvumbu harimo Eric n'abakinnyi beza iyo utari 100% rero ufite umukinnyi utari 100% cyangwa se ufite umubare muke yangira ngo ebatu dominaga kandi muhajiri nawe birumvikana ari mu gisibo birumvikana ko yatanze imbaraga nyinshi mu gice cya mbere ngira ngo nawe birumvikana ko yageze akananirwa niyo mpamvu twakoze impinduka za Bosco na Eme n'abakinnyi bagomba kudufasha gukina umupira kuko nico twaburaga twarekiperaga neza ariko mu mikiniro ugasanga ntago tubona ukuntu dushobora kubaka tujya imbere ngira ngo rero remplacement twakoze yabi ya Bosco ndetse na Eme ndetse na Passi waje ku gufasha Zidane muri ekipe rasiyo ngira ngo baduhaye umutuzo ngira ngo n'ibitego byari kurenga bine ariko ngira ngo nanone twakwishimira performance ndetse na zita tubone ukureya sinombre kuri gatatu ka Rayon Sport kuri karindwi kawe wari wabyize warabonye ko wenda ari uko hari Felicien kuko ugiye no kureba ibitego hafi ya byose niho byaturutse niho byaremewe wasangaga hari n'abakinnyi benshi kuva kuri Zidane muhajiri na nkubana nawe bakagendana na Ose. No birumvikana Felicien ni umukinnyi mwiza ariko ntago yari afite match fitness ihagije ntago yari amaze iminsi adakina nk'umukino ubanzamo ibyo rero byaduhaga amahirwe menshi wakwiyongeraho ko ari n'umunyendyo wakinaga iruhande rw'ibumoso ibyo byaduhaga amahirwe nanone menshi cyane kugira ngo dushobore kuba twamushyiraho igitutu tumushyiraho abantu babiri batatu se tumushyireho Ose wirukanka nawe ufite imbaraga zenda kungana ariko na muhajiri rimwe na rimwe na Didier rimwe na rimwe ndetse na Mark bose ku buryo tujyaheza gukora sinombure muri ubwo buryo kuko yari umukinnyi twari tuzi neza ko adafite match fitness ihagije kandi ngira ngo byadukundiye ntabwo byamugendekeye neza cyane ariko nta nubwo yakinnye nabi cyane nuko wenda match ari igihe yanga navuga rero ko byadufasha ibyo twapanze byakunze ngira ngo ni detaye ntoya gusa zitumye dutsina match ntabwo navuga ko twarushije Rayon Sport ni ekipe nziza yakinnye neza turayitsinze ariko nashobora kuba yadutsinda mu buryo kuri ntabwo navuga ko habaye ibintu bikomeye cyane ku byo twayitsinze ijana ku ijana ugereranyije urebye aho shampiyona igeze wavuga yuko intego za polisi uyu mwaka muri shampiyona ari izi turacyakomeza hari amakipe ari imbere yacu Rayon Sport iri imbere yacu AS Kigali imbere yacu Kiyovu Gasogi APR ngira ngo izo zose icyo tureba twebwe ni ukureba match zacu turimo turitwara gute hanyuma wenda ibya classement byo gutwara igikombe bwo bizaterwa n'ukuntu twese tuzitwara